Kaka kafisu uranga Kandi gakondi baranga Nishinze kona mumanga Kiko nto fire Biji best Uyungana nkimubona Umuti muti tatata Nibazani nuwo kubaka Nibazani nunge na shaka Kumbe nikirara mubirara Gikundi faranga kuruta baya kora Kora Akora nyabajama kaberi kinyenye momo Fuko baka kora ya maboko baka manika Manika Uyu mukobwa wibanga Natuburanga biwe ngwa taka zibanga namba Oya oya Ehengo kunzi faranga Na ugatanga baka kutatango kisanga mumanga Sinusu ni waria Sigicheri ni wakobo ye Kitesha gachiro biteya gahindu mubyeyi yabyaya karere gahinga Kana gafisu uranga eranga Kandi gakundu faranga maranga Nishinze kona mumanga Jenasanze gahumura Gahumura niba humura Jenasanze gahumura Gahumura niba humura mama Oya ye Oya ye Oya ye Baru hindu ya kati Ushakira masati Guru kundo ni badai Abasore kuruhani Abasaza baba haikati Ngoni boba fisi faranga Tekino tekino teki Tekino tekino roji Aga foto bara posti Tuka likinga Tuka followinga Muko guru kundo wawe uja ni original Original, yeah, mama we Wahawa gachiro ni vanga Witwagwa ni farangu shima kwa kaka Kumubiri mumutima hababa ye Abeshugu ni bachubaka Kukuhuwa kurukunda barondo Nabuhu vivere ye pirondo Kakana gafisu uranga Kandiga